Uvuze ngo iki? Inkozino. Ni byiza. Harya. Haba ibirahuri bingana nk'inkongoro. Urumva n'icyo sukari. Sukari si. Akira gusa. Ariko amazi ngewe wapi? Ushyizemo indimu. Shama, nashyizemo akadimu nyine kubera wa mugabo wanjye. Ni wese. Ngo niba usigaye ntuye. Nyatari ndakugendana. Ukagenda ukagerana mu nkokora. Umva. Yawe. Rero mubwire shit, rero mubwire inkuru, urumva? Ugira inkuru zidashira. Wageze akuse noneho, be serious, sibyo? Utege amatwi, ngiye kubwira ku izina ry'Imana. Umva ukuntu bimeze, ngiye kubwira ngo uriya mutipe Jackson wari umaze iminsi anereta cyagiye muri cya kera, mwiyego kase ahangasha bundi Jackson wa wundi mwajyaga mwenda. Uriya murezi mpano nari ngiye kumwica ngewe, ntuzanabinzanire. Uzi ibintu byamubayeho, chéri? Yarapfuye se? Uyu yarahari. Gusa narakurikiye. Urugo rwaramunaniye mani. Niho ubu ngubu uba uruhiye, ariko nakugiriye neza. Reka se kandi kuzana. Ubu hari. Urumva aho urugo rwamuriye. Reka kuzanamo ako kantu k'inyuma. Uracyabona kasitorosha abandi. Chéri, reka ibintu byo gufunga, ubwire. Ntibikize. Ubwire ukuntu byagenze. Urabona ukuntu twebwe twimereye, sibyo? Twikundanira, twiyumvikanira, twifitiye amahoro yose. Uzi icyabaye? Yaragiye arongora umugore w'umusinzikazi, papa. Hariya wari umurokore harya? Oya, njyewe nyine urumva. Ni mu rugero. Njyewe ibintu by'inzoga kure ko ntabizi. Tuvugishe ukuri. Kandi chéri, nubwo nawe ndamutse nananyoye, ntabwo wabyicuza, ahubwo umenya byaryoha kurenza kunywa sinzi. Noneho nze kuza kukagutahanira nimugoroba. Uragira ngo ucunga izo nkuru ze kujyanisha n'izo nkuru, nimara gusinda utangire ngo dore Ngaho ngo dore umugore wa Jackson. Komeza uzimpe neza. Urumva, noneho nahuye na ntuza na Julienne wundi twiganye, arambwira utuzi ibintu byabaye kuri uwo mix wawe, atumva yataye amatwi. Nkuko wa Julienne wari umurokore. Yeee, ntuzi Ariko amagambo ye. aracyabirimo. Ntabwo najya abeshya, avuga Oya, inkuru abarokore za ntabwo bajya batana n'amagambo, bahora mu matiku bariya kera. Ntabwo ari amatiku. Ntazakukureba muri kumwe nkavuga. Izo se ko ari inkuru nyine z'abantu biganye. Jackson byaje kurangira bite? Byarangiye umugore asinze aramunanira, urumva Jackson nawe Baje biramunanira kubyaza. kumwihanganira, barabyaye sha. Ariko noneho ikintu gitangaje, Baratandukanye. Yewe, Bashobora gutandukana. Kandi umva mbona ngewe, urumva akushira ibyo bintu byo kunjyana mu rukundo wababyihoreye, uri kumva inkuru neza. Tuzumva. Cyangwa okay, tuza noneho ubwire ukuntu byagenze, ntabwo ufite amatsiko? Bwira Jean. Urumva, hanyuma bigenda biti ebani ngo bakajya bahora barwana, ngo akamusanga ku kazi, ngo akagira iki, ngo wamubonye mu muhanda agaparika imodoka, urumva? Akavamo akamukubita. Kubera ikintu bita gufuha. Ni ukuvuga ngo Jackson, uretse ko umugore yanywaga, sibyo? Wagira ngo ntamufuhire. No, ariko ntabwo yakabyaga, chéri. Hariho gufuha akabona gukabya. None se ni ukuvuga ngo Jackson niba ari mu bagore, yego, umugore wari mu rugo nta hantu yagiye, n'urugero yasohokanye n'umugore w'ikirara aho ngaho muri hoteli, bararyamye, bagize iki, okay, yagera mu rugo yakubita amaso iyi umugore n'umugore atangiye no kujya, yakubita amaso umugore agashaka gusaka, agatera kubita uburaya bwawe, ibintu waburiwemo. Kandi nawe abuvuyemo. Urumva ako we ntabwo uzi ko hari abantu barwara izo ndwara, niba ari indwara, niba ari ibiki, akaba azi ngo ibintu akora na mugenzi we ubwo yabikora. Ndetse abantu nk'abo ngabo nabo bumva bameze neza mu mubiri wabo. Akambaza njye ntabwo ni Jackson mwana shashe. Reka njye kwiyogereza ibyombo, mwihorere, sibyo? Turagirana. Turajyana? Oya sha, ni aho wowe tunganya hano, nanjye noza ibyombo vuba cyane, urumva? Hanyuma turaza kuvugana ibintu bikurikiraho, sibyo? Ibyo ngibyo bireke. Tujyane koza ibyombo. Tuba tugumanye aha ngaha, uretse urumva ushonje wowe. Ntabwo nshonje, ariko igihe cyose sink yuzuye ibintu, urabizi ko njye nta mahoro mba mfite. None se? Urashaka ko nkora iki ko inzara zawe zigasa neza, sibyo? Aya maguru urimo umuriro ndaza kuyashyizwa n'iki? Ndayashaka. Kwikoreza cyane, njye nzana amacupa nk'amwe yo kwa Jackson nyine wambwiye. Ariko si kuki wumva wazana izo nkuru? We uri umwana mubi. Ese tuzajya gutembera ryari? Reka nkubwire noneho, izi nkuru ni ukuzivuga twicaye ugasonga bugari. Nibyo. Kuko ndabona utabyumva neza. Bébé, ndabyumva, njye ntukange Ndabizi. stress z'abasinzi. Oh, no nyine. Iki, ahubwo Ndabizi. tugomba Ndabizi. Turajya muri vacances ryari? Njye ngiye kwa gakonje. Uravugisha ukuri? Tujye muri hano. Turajya Tujye muri honeymoon. Ibaze honeymoon dushaje. Umuntu narakwakije mwana, abandi babatwara nuzenya muri Nyagatovu, ahitwa Nyagatovu urahazi? Njyana wajya umenya ko ndi umwana w'idawuni. Nyagatovu urahazi? Njyewe nta Nyagatovu nzi. Uze tujye. Nyagatovu nzi itari iy'aha ngaha Remera. Vacances turajya. Ntabwo twabura ahantu tujya shaje. Reka nkubwire, reka noze ibyombo, urumva? Hafa ku byombo byiwe. Ibi si ibibazo. Oya, n'impamvu dushobora no kujya turi dimanche se, dushobora kujya ahantu Nyine ibyo ndabyumva. Ahantu mperuka ifi. Twanasohoka, sibyo? Cyangwa nyigure nyiteke. Tujya kurya ifi ahandi hamwe bagira ifi iryoshye. Nta kibazo, twagenda, ariko ikibazo, mbabarire uhangane, mbanze ngurira imyanda hariya, sibyo chéri? S'il te plaît, s'il te plaît. Banza umbwire ahantu ushobora tuzajya muri vacances, ibyo ngibyo byawe. Umva rero, ehe, nkakubwire, ushaka kunyitereza? Reka nakubwire, ntabwo uhakana, bakubwire. Wahita undaza hanze, umva kutagira amahane. Oya, babwira tuza. Umva, tujye Miami. Yego chéri, yego, wow. Femme. Mbo reka rero njye. Uretse se Ariko se, tugende ryari, tuzakatisha ryari? Oya, turabipanga ibyo ngibyo, urumva ni Ngo? bisaba ibintu byinshi. Miami ho ibintu byinshi, ntibigira ikibazo ko amafaranga asahari. Yego, nta kibazo chéri. Tuvayo guhindurira imodoka. Wow. Tugomba kujya kureba umukecuru wawe. Mbere se cyangwa nyuma? Wahinduye imodoka hanyuma yo kuva muri Miami. Ah, okay. Guhindura imodoka. Okay, nta kibazo. Iriya yawe usubire. Ese ko mbari yanjye nyine? Oya, nzakumenyesha ubonera, ushobora no kuyiha umu ex. Ariko ko bose bapfuye. Nubwo tuvuga uti barandukira neza. Nawe urabizi, ntabwo ibyo babizi n'ubwenge uzi. Sibyo chéri, reka mbwire akantu, reka nzane glaçon hariya muri firigo, sibyo? Reka nzane aka glaçon, numva nibaza ko byashyushye ibi bintu. Ibyo ni byo bizima. Ya, akubeshya agashana igihe koza ibyombo. Oya, ntabyo wabimbwira njyewe. Gusa ibyombo biriya biteye isoni chéri. Gute se kandi? Nta nubwo wamenya ahantu hera nta ishwi. Yego. Siko ntabwo nzongera kuzana mu mushinga byashize. Oya, reka nzi menye gusa ibintu byo kuyisaba wabirambiwe. Ntabwo nsigara. Uri imbere yego ye, uramenya iki? Iki se agasoko nzamukundwa kaza, twe turaririmba we indirimbo indabyo mushakira iki? Ubwo ni njye nyine uko ryo kuririmba, nzagutuza utunganirwe. Aha, ibaze. Shera. Njye nta Ibaze yaba twari dutunzwe n'umunwa wanjye, inzara ntiyazatwica. Ye, yanaturangiza, keretse byibura mwiwe nanjye iwanjye. Okay, ngaho shyiraho twumve. Iwanjye wagutunga. Shyiraho twumve. Ah, aze hafi nzakuririmbira umunsi wundi. Eza. Ku wundi munsi. Kuwundi munsi bati Ikinyarwanda we. Si ubwo wajya kumutera. Nyinakiri asama. Okay, ah, barasuka mu mazuru. Barasuka mu mazuru sha. Asobanutse tukoze ibyombo kwe. Nyine bazi. Okay. Ah, umwana mubi we. Ndagaruka nawe uri kumva. Ako wanditse byose byumva amasaha yamenye ujya ushyira amazi. Ifunguro. Ugeze ni ukuri wagira ngo ni umwana bagiye guha umuti. Oh mon Dieu, umva chérie, kamubwira si ubwo wabaye inzingira n'imwe mu cyumba, ni ukuri ndaguhemba, ndaguhemba sha. Bose ndamubaze ahantu hose tujyanye n'ibikunda wanditse iyo amazi ibyombo aranyakura. Muri fe. Ubuse kunkuriye amenyo biragenda bite? Hasi igihe tugira ibi ngibi ko bitarangiye. Sinakubwiye Nzajya ngo nshire hano. Yo, noneho birananutse, sinzi ikintu ushaka. Urashaka. Oya, oya, oya. Urashaka wa gatatu. Umva ukuntu bimeze. Oya sha, wowe se ko ntawagusembura. Urashaka wa 12. Wapi? Ngo numve ukuntu bimeze. Urahagije yewe, umva ukuntu bimeze. Babibandamo gutya. Ishyiraho neza chérie, gutyo, voilà. Bien joué, bien joué. Umva ukuntu bimeze. Yaguze gutya abanze Yewe, y'ubu. ndaje nkore agakofi. Ye. Ubwo ntabwo ndakana. Uretse nkwereke. Harya yantuze mperuka gukura Dubai ni iyihe ko ari ikora? Wahaye ba bashyitsi bawe yakawa. Oya chérie, hano irimo, reka dukoreshe irimo, ntacyo bitwaye, aho turengeremo amazi. Ibyaha ubundi mu kintu byose bitwaye. Zikauka hapa. Reka noze ibyombo. Nonze kunzingira imyenda. Ngiye koza ibyombo. N'imbere y'ameza. Guseka rwose. Ibi bintu byo kwigira ntabwo mfite ubuvange n'akazi bikunde. Umva uko bimeze shiraho. Écoute, écoute rwose. Kandi urasase. Umva chérie. Kandi rero Byarangiye wana, tujye kuruhuka. Oya, nta byo kuruhuka bihari, turaruhuka tutakoze. Reka mbanze ninura ariya mvane Mariya. Yewe bana, amasaha ageze. Ngaho ndebe amasaha, urashaka iki? Ok chérie, umva nkubwire, niko ubishaka none si bakura siga idahiye. Ok, reka ndangize utu tuntu, ikawa nayo irabihiye, sibyo? Hanyuma tujye kwinywera mu cyumba, nta kibazo, sibyo? Aho sawa. Ah, Bya, ok. turayima tuje. Ubwo ok, noneho ngaho reka tugende, sawa? Ese turanyura aha? Umva chérie, reka tugende, sibyo? Ok, none Uretse gato. tujye kuri chérie, ngwino. Uri kunsiga. Ngwino, ngwino gusiga. Umva. Uruheke. Oya, ntacyo. Ah, iki kibuno se wagishobora? Ngwino sha. Chérie, mbabwire, nta kibazo. Uretse gato, uretse gato, uretse gato, uretse gato. Ujya kunkaramira muganga wahita uvunika. Ndebera n'ukuri.